bimeze bite se mwana? Meze sawa natagarafe. Umeze neza? Meze neza nabi. Okay, nanjye meze sawa. Ugeze mu. Cangi hano epfo kureba Masudi mwana. Nanjye njye hano ruguru guhamwa ngiye ko niteke. Wono bintu yagiye. Umugore bari gukorera itenda rimezo kuko. Ese uvuga ari gifite umugore? Baruzi. Kamurebe kabisa. Nangere kaneka. Uyu munsi uhurize mwana. Ntacyo bitwaye. Uno murezi yabari. Se Masudi ubona arabyuka ko. Ubuki cyane. Imana imeze neza. Umva se. Cyane cyane kimbwiye. Ujya kukireba iwabo. Ese undagenda n'amasogisi nawe wandike umusogisi mwana. Niza ku masogisi. Sogisi bro, mfite amakuru ya mwana kometse moto. Nzana iyo mito. Ubu ngukubita udusesi twanye naguze agasensa utugarure wadupfumuye mwana. Wallahi ntabwo ndi buyapfumu. Ibyo bintu by'imbabariro nise mwana. Turabivuga n'igihe sex nayo gusubiza kuko ashobora ko yaba. Ariko nyine sabuna n'abanza biturukanye kandi banatumije siko turumvikanye kunutsa amasogisi n'ucikiro mwana kabisa. Tinze kuyazana we yazana. Ati nazakugwaza ubu gahunda risangaye gahunda risangaye saa 12 izuba rirenze saa 8 iyo twavuga usikisikani yanjye aje meshe zana gatondeye ingwaye nana hamwe mfuma shaka kuyagarura kunguka neza. Okay nari zamere sikanirebera umugore ari bigenda nyine nakuri ntabwo nazakugwaza amango saa 8. Telefone kubw'amasogisi yanjye ubu yashyizeho telefone tukavugana ko umba nkubonye mwana ntari ikigize shango ndayazana saa 8 kabanze ngicike mvanze nyagaruzi mvanze nyabyaza umusaruro ndabona twari tukiri na dushyashya. amasogisi yanjye nk'ubwo warugiye akusemanira nubwo wakwihaga nereza ibyanditswe mbonye saa 8 bro saa 8 ihanganira neza mu kanya reka nyakuzanire mu kanya ntabwo yanjye nk'ubwo warugiye akusemanira nubwo wakwihaga nereza ibyanditswe mbonye saa 8 bro saa 8 ihanganira neza mu kanya reka nyakuzanire mu kanya ntabwo mbyumva kuramo taha tagatirana ni kamari mbe ase mwana wari kuramo umwana cyangwa kuramo rwose akaba nukate yewe nayo nyine umuntu abakubonye jamani ngaho jya urakoze nyine ubu se ndashyira mu cyanda ajugu ayo masogisi kanuka kamyihanganire nzabimesa ariko ubu ngubu bimaye isomo nzagira undi muntu wongera gutiza aya ni amasogisi ari kuvuga se